Yes, turabashuje cyane abantu mugwe kwisha Precision TV. Abantu mwese muri kurebera kuma Wi-Fi y'ubuntu abantu bwiguriye abambega byte yayo mwese reka bakubite Precision muba mudukundana kuri Precision TV ngendi MN you face muri kurira kuma ekra yanyu uyu munsi na ostinza abantu barenze Ewan, abantu baraza no kwa kubitira joke zikaze kandi tuzo kuba tuganira byinshi n'abahungu bagize Comedy Night. Nimucikwe ikindi ntibagiye ho subscribe kuri channel ya YouTube kugira ngo ubone amasho dushiraho buri gihe mashyashya aba ari kugendaza. Enjoy the show. Yes, nkuko nabivuze rero uguhera kare uyu munsi ndi kumwe n'abamwe mu basore bagize Comedy Night mwababonye. Dufite umusore hano umaze kurya abakobwa babiri barenze mu gihugu. Reka banza tubwire uburyo yakoresheje kugira ngo arye abo basista bakazi. Kefa. Bana, uburyo nabundi bundi abona ariye. Nariye Shadibu na Knowless. Bwa mbere nabariye kabiri. Bwa mbere nabariye ikinyunguti. Bwa kabiri mbarya sin. Bintu byoroshye cyane. Kefa rero ari kutubwira ukuntu yariye abakobwa Shadibu ndetse na Norris. Comedy Night twabonye post yuko mufite igitaramo cyaba kiba every Wednesday mwagira byinshi mu kivugaho babu. Ikiganiro cya kimwe minota ingahe? Uragira ikintu tubwira wo kuri iriya show? Merci beaucoup. Sa siriya show. Yeah, so show tuzakora ariya kuri Top Chef Nyabugogo. Nibyo uzajya iba buri kwa gatatu. Ni show yo kuzamura cyangwa se gupromotinga comedy, you know, ni platform. Ngo niko bayita platform ni iki mu Kinyarwanda? Platform ni urakoze cyane. Platform ni So iyo niyo dushaka guhereza abakomedi sibyo kugira ngo bazamuke bazamure impano zabo. Abakomedi benshi bafite impano ariko na bafite sibyo. So iyo babonye iyo ewana kabisa baraperforminga nawe ukabareba ukavuga sibyo. Ya so platform na hantu bazajya bisanzura berekane ibyo bafite sibyo. Urabona comedy ni nko koga swimming, hapana koga muri douche sibyo. Ni nka koga mama aba okay wowe iyi comedie ni ukwidumba gusa ariko iyacu sibyo ni ukoga swimming nk'uko nabyita. The only way ubimenya ni ibigerageje sibyo. Ni ukujya mu mazi kabisa ukayanywa sibyo, ubwo izo ni bu baba baguteye kabisa paka igihe uzamenya koga. So cyangwa se karate comedy ni kare tugomba gukubitwa kugira ngo nabwo ubimenye sibyo. So abantu bagende kuri stage ntabwo bazakubitwa kuri stage, oya bakubitwa hano umagaritse. Ndi kuvuga byinshi byabi byinshi wansabye. Yeah, so yeah bizajya biba ariko ya every Wednesday. This is just a show yo kusupporting a comedy abantu bazaze Top Chef. Yes, arakoze cyane rero babu kugira icyo adusobanurira kuri iriya show bafite ya comedy. Ariko reka tubaze Mike. Mike, igiciro cyo kwinjira hariya ni gute? Hari igiciro bro. Tubaza bimenyera ku muryango. Oya show n'ubuntu ubwo twavuze ni platform turi gutanga. Mbese platform ni nk'urubuga rwo gukoreraho rw'abanzi kugaragaza ibihangano byabo kiduke bya comedy. So tuzabiba kuri Top Chef buri wa gatatu azaba ari ubuntu kwinjira kumva si numva ngo ro kuza gusupportinga umusore niba ari umuzi cyangwa se gusupportinga comedy muri rusange byose babikenewe kabisa. Ko buriya comedy ntago aba ari twe gusa tuyikora n'abafana batugira. Tubaza bimenyera ku muryango. Oya show n'ubuntu ubwo twavuze ni platform turi gutanga. Mbese platform ni nk'urubuga rwo gukoreraho rw'abanzi kugaragaza ibihangano byabo kiduke bya comedy. So tuzabiba kuri Top Chef buri wa gatatu azaba ari ubuntu kwinjira kumva si numva ngo ro kuza gusupportinga umusore niba ari umuzi cyangwa se gusupportinga comedy muri rusange byose babikenewe kabisa. Ko buriya comedy ntago aba ari twe gusa tuyikora n'abafana batugira. Yego none divane reka mvuge byinshi ndangize bro. Reka mvuge man ako numva nibyo kabisa. Yitega imigozi kabisa nakindi yakwitega. Ugize yakwitega? Nangiye kukubaza nyine ni nk'icyo umuntu ateganya. Yakwitega. Bro. Nyarwanda kibaye kibazo gifaransi cyaje mu cyanze. Ndabyumva icyo umuntu yakwitega. What they should expect? Usabye expectations. Yeah. Ba anglais ba trop. Mon cher.
Le gars là il a étudié même. Ah, étudiation. Ni chirero bashobora ko kensettinga muri riya show. Aba batabona. Koko gereke. Kwa bigitinga. Okay. Ah, icyo bagwitega kwa imigozi n'ibindi byinshi. Ah, bagwitega guseka. Koko no kuvuga ngo dufite aba comedian déjà aho musanzwe muzi. Hai nabandi benshi mutazi kandi bashoboye. Nange ndema bro. Eh, mbese muri abo turi kuvuga n'uyu akabarimo. Na warimo muri aba komedi bari kuzamuka eh. Ariko urumva ikintu cyaba nuko abantu kenshi buri gihe basaba abantu babana nyine ugasanga ashaka babandi batatu babandi bane buri gihe ashaka ata buri gihe ashaka Mika ashaka Babu ariko ikintu cyari nuko na Babu nawe tagira abafana bamushigikira ubwa mbere atangira ntiyari kugera hageze ubu so icyo tubereye hano no gufasha abagenzi bacu no kuvuga ngo nta ba sponsor tugira muri ibintu dukora bya byabahanzi ntacyo baje nitwabanga ariko nabyo imbanje turabashimira kabisa ariko urumva nta ba hari so basic cyo dukora twirwanaho twebe kabisa ubwo twifatanyije no tubare nka chef no muntu ura musaza anyiri hari aha niba numuntu yumva ibintu bya artist aha ari amashow mesh every week we are from Monday to Sunday bari amashow so numuntu atanga platform so uloga kabisa umuntu nibyo yakwitega kabisa yes akoze cyane abasore bagize comedy night twari turi kumwe muri interview y'uyu munsi mane mudatuma seka bari dugukora outro eh Outro. Hehe top chef nyabugogo kwinjira nubuntu ngo numuhanda usa nkuja kamonyi gutya kuri nyabarongo se kuri nyabarongo amatara y'umutuku niwa ura top chef ubaze tu wayo bakigari gi top chef na umushaka yes re bari wa mugani yes bakoze cyane reka rero twongere tubasabe kuri subscribe abantu mwese mukuri ke Precision TV ndetse mukuri na Ayo kanu ko mutuku mukandeo mukande mugabwa na video zuyu musore subscribe subscribe